abakijijwe bafite amahirwe menshi. Nibyo. Ufite kwiyemeza mbere watsinda isoko. Amen. Nibyo. Amen. Wakibaza wiyumva yahise imenya ku isoro wanditse. Abigishwa bari bamenyereye ko Yesu ari mu mugambi w'ikiganza, ari mu mukore kubaza agahumuka, ariko Yesu icyo gihe ahindura iki? Uburyo. Kamugenzi wawe ikiganza mu butuwe. Kimuhereze n'utume mufata. Mubwire ngo uyu munsi Yesu ahindura iki? Uburyo. Uyu munsi Yesu ahindura uburyo mu izina rya Yesu. Mana ishimwe cyane. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakibaza ngo iyi mpumyi yamenye isoro wanyu gute kandi yari ihumye, noneho Yesu yashyizeho n'iki? N'icyobo. Ariko Yesu yagiye kudupakura abantu kubwo pakora. Haleluya. Ntawe umuciye atangiza se ntabwo. Haleluya. Wakiona mwimumye hano niti ariko dushimiye Yesu. Haleluya. Nukuvanye na Yesu uhita waguka muri tekerezo. Nuvuganye na Yesu, nuvuganye n'Imana uhita waguka muri tekerezo. Nibyo. Utandukanye na wa wundi wari wowe mbere utaravugana n'iki? N'Imana. Ngo yawe mwiragenda imenya kutide neza ngo imaze kugera y'Imana. Mana ishimwe cyane. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ikiganza nongere mugutumeho nta tegeko rihamya. Mubwire ngo uyu munsi ube Mana. Mana igukorere kiri kuri. Haleluya. Kandi reka mbabwire abantu bashyigikiye Imana uburyo bwa mbere uyu munsi umuzima arapfa mu izina rya Yesu. Mana ishimwe cyane. Ngo yamuntu imaze kwiyuhagira yahita igira iteka y'umuntu. Ugera uvuga ikiganza ubwire ngo ntabwo ariko bizahora. Ntabwo ariko bizahora. Ugera ukimo umubwire ngo igihe giti. Imaze guhumuka undege amatwari turaza no gusenga nimuhumure. Haleluya. Imaze guhumuka ngo abazaga bayibona kera barangije ngo bajya impaka cyane. Barabazanya ngo kiriya niya nkuru bamwe bati turabona uburyo yambaraga ariko n'ubundi gizite yambaye, ariko dukurikije uburyo yari imeze ntiyahumuka, ashobora kuba ari umuntu wambaye nkayo. Barakomeza ngo bajya impaka cyane. Buriya rero iyo umuntu yahuye na Yesu Mana ishimwe. Mana ishimwe. Ndavuga ngo Imana ishimwe. Iyo umuntu yahuye na Yesu kwiyumanganya n'ibijya bishoboka. Ijambo ry'Imana ryabibwiye neza muri Matayo 5 kumanuka ku murongo waho wa 13 kumanuka kugera hasi avuga ngo muri umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi. Amen. abasha kugira ngo kwishima. Haleluya, haleluya. Kandi ngo muri umunyu w'isi. Yesu ashimwe cyane. Ngo kandi umunyu nukayuka uzaryoshya uba ukimaze bakawukandagira. Ariko hantu yaho ahandi avuga ngo ntawakongeza itabara waduke wiki ngo wahugarikira ku gitereko bikamurikira hose. Bisobanuye ngo Imana ntabwo yihishe. Umuntu yumva bari mu mpaka habura atari impaka mufite neza. Ikibazo ni iki mwambaye njyewe nyir'ubwite nk'abandi ariko turatatuye byagize bite cyane. Kandi impaka kuri mu nyimba bamwe bakeye n'abandi bakabona gutaha